Mabigibigi. Mabega. Mugore ariye nono usigwe mugabo mu buri ariko umbaza iki koko wagiye wihangana koko ako nkubaza iki waje kubihuwa hano muri urugo se naguha nako naniwe koko wowe giravubavuba kandi ndikwihuta yibyize na murimo gikora no kwirirwa no imyembe y'ibitumbwe ngo yaratwarije nayo no aratfura to ikomata nubundi gihe cyo kubyara cyarageze ni wabyara uri kumva ugomba kujya ukora imirimo nanjye amezi 9 twavuganye yararangiye oya none ahubwo urumva ibintu wigize iri joro none urumva iri joro urabyara cyangwa umi bintu nibibiri ibintu byarabyimbye dore aha hose ubuse none ubwomba nago nyiheruka nyine hangana imbanze mbyare nyine na ariko byari iki amezi 9 yararangiye wese uri inyamaswa kare irenze 9 oya tugenda ubyare cyangwa umi bintu nibibiri oya ngwino rwose oya ngwino urumva urabyara cyangwa umi oya ngura shaka ihene ifite n'amatayi oya reka nze njye umuntu rwose ifite ndamuzi dore ndende no kumugeraho rwose do umva ko ntari gukomanga pe ndahageze reka nze rwose duraga tuyikuzanira sawa wose ko muguze arakari inyuma cyane mbabarira nta hantu uri mugihe ntumfatirane ngo ni uko ntwite uri kumva oya noneho byara akaguru kaze cyangwa haze umutwe mbibone ariko ubyare ubuse ubu nze nzategereza amezi angahe ariko wambabare none se ngiye ninjye wihe urubyaro none se ubundi ko wari ubyemeye byari bigenze oya ngwino rwose wa mugore we urumva umugongo urahe ngaho nyumvira ubona bari bemeye mabigibigi bimeze bite meze bite iki se kuri mugore yandambiye ngewe ikibazo kiri none se ngewe se nashakanye ngewe na manse ntabwo se ubwo byakuriye byakumaze oya nawe nakubwire none mabigibigi namere nabi ngo ni mbyare cyangwa umwe kandi muri byose byara cyangwa umenye ni bintu bibiri se ariko reka mbere nduce reka ndubacire ngewe oya ruca ariko nk'umuntu w'umugabo nawe urabizi kwihangana rwose urumva uyu mugabo ni umugabo mwiza najya ajya mu bagore kandi nawe nabagabo twabanze hame ntiyabahuzuye ibintu njye buriya murabona ko ndi mukuru ibintu ndabizi aho nabereye n'ubundi mwarashakanye izo ni inshingano z'urugo oya rwose ntabwo n'ikimenyimenyi ndakurinda agukora ibyo ushaka kandi mu byo yabwiye byose nawe oya bikore rwose ntabwo ndi wihengereze ngira oya rwose ntazi oya ntazi mabe wamubonye mabe se mureba sanyimye ura unyimye ibintu noneho ndakwimye irindira mbyare uhabyumvise mabe buretse twigendere nibyo bikote bifuze mbyare nta wabo ako nizere ko ari ibintu bizima oya ni ikintu gishushe kiraka kizima kiraka rwose ni kiraka kimeze neza ko se byo biraka nyamara bura yaragiye kwemera yemera cyo mukora akagukanye na numwe we gaho mbwira rero iyo gahunda gihe umva rero we nkwere kurumva ni ukuvuga ngo nabonye umuntu mikiraka kiki cyo kumushakira ihene ya gahunda nyine dusanga ubwo rero hari ahantu burya nabonye agahene tugiye kugafata urumva barahita bazitubarira inote gutya inote z'imituku inote kandi turakize ubwo tugeze kwibihene k'ihene zihenera nawe reka ihene akawikita kuri ba banyarwanda ba kera nyamara ihene yaguheneye reka da akoze mabigibigi wagire ku bugoryi bwawe apu wenda wango tugira yo ariko umva ngo bwiri ntabwo nzongera kunywa inzoga ariko waretse ko inzoga iryo ni mama da reka ndo kuzina amafaranga oya go Inga sha nkomeze abisi ndabazi bo biraba ubushaka ubwatsi Brazil ya hene ashonje tu
ndabukoreye ko ni ingenzi rwose. Ikara nayo azinagikira ariko byose se mba nariteganije njyewe reka kuba zihebe bashaka iryo ubwo shaka urakuraye ubundi ananutse rwose akangaka ko rwose kuri noyera kazagatakura pe kazakarya ingari zabiriho itako ntawazi akangaka ejo nzakajyana mu isoko bakajyana mu isoko sha buri mbuto yo kwahera ubwatsi ndashe kurya abana kwimere ni hari yeri yes si je sais pas nkubwira reka nta uri Mabega bigi rero urumva ni ukuvuga ngo tugiye kuyifata igisekurume cyatangi umva rero nkubwire cy'amafaranga umva rero nkubwire aka kazi njyewe nsiba mvanamo itonde ariko wowe ndakwereka tekinike zose wapfa gakiruzo mu jenya gakiruzo ndagufashe ntakamba cyoko ntaka tubona nge namwe wala agenda na mutunzi wese yi sevre wa mwibone ako Mabega bigi nukaza ubwo ngiye cyo na ubundi gahunda zose dupanga zicamo ubundi ubwo wigira iki wemera uzi ibindi karura mugore ngiye na ubundi ngiye akazi kandi rero urumva wabonye ko umugore watwe ngiye ndabiza akavuga ku bantu batwite rwose n'uwo mwanya arakwihera ako Mabega uzi ko wasanga ko kari nayo mpamvu ari inzara ibite sije se mba nkubwi ntago duheruka kufite umushahara rwose ngo duheruka kurya inyama naho ubundi wasanga ari umwana uri gutera imigeri mu nda wereka tumuzanira inyama reka atakwiye umwana se nawe arya inyama umva ndakanyago nese nawe azishaka kugira ngo ko yakurikije nyina rwose turayibaga erega na se wikirara nawe araziko ahubwo urayivuze numva ndayishatse tuyibage se oya tugiye kuyijyana turayitwara kuko tuyimugejeje uwo mugabo afite amafaranga ijana ku ijana twahubwo se twakoze igikorwa hakiri kare gakire ni umupanga rwose mwereka njya mwereka turaje tuyitware pe ngo ndabona turi kuzana oya gira vuba gira vuba ayo kwabije makabo gande ka ako wowe cungira cungira shata tabaruru mu oya gira vuba ndamubaje kugira ngo amubonye oya namubonye agenda abaya cyumva namaje ngo biri kugukenda urata hagana ikuru ikuru oya nize rwose itondere ko kavuyo kawe ntabwo tujyana gutyo ya tekinika wari umenyeje nayihinduye mba dore ibikoresho wagira icyo ni cyane kize kandi mutwe itonde ngwereka n'icya kabiri we madamu urumva ubu ugiye kumfasha ngiye nyiheke wakintu ngaha nk'umwana uyiheke noneho njyewe ngenze nkwemeze mfatira we Mabe noneho kuvaho nabereye urantangaje ako wende kajya ibitenge ngabitwara kitata we ariko se kimwe akira ko ari cyaka urasiga ki we bucunga nze nkwereka sha gakire noneho agufasha ngo ko bigiye hekavu erega Mabega bigi ntuka ki nabaye umubyeyi da yego koma umva photocopy ubu rero ariko wabyaye umwana ufite amaguru nkanyi aramaze sha erega naya se akubwiwe wigira ibiki cyangwa nayo nyine umva wowe ugiye tugiye kugenda wangiza umubyeyi ahubwo tugende numvishe gakirijwe ibyo kandi abo duhura nabuhisha twagiye ariko abagore barahuye nyine zunguza na gwe zunguza na gwe yigo we ariko urongera kunyica umugabo wa mugabo Mabega bigi ndakwiyana ubu nabaye umubyeyi ugiye gukingiza urukingo rw'iki rw'iseru rw'umushito umushito si waho
akwagire ku bushashe bw'umushito we utanteza abantu babe akugo ako mama fasha umwana wanje ndi nagubona ko tugiye gura n'abantu uri kugereka cyeceka bebe hisha hisha gato ucyo Abigibi, amakuru se? Amakuru ni meza. Abigibi, Mabega, uziko mutajyaga musikana bimeze bi? Mabega se? Mabega zonde bamutse kure ko kabari. Yasize umwe wa mahane. Ndabize n'ubundi azikunda kubira kaba munobe. Niko si umubyeyi ko nta mumenye. Uyu mubyeyi rero, yageze gutya byareya mu by'Imana, ubu ni mushya muri kare. Arabyaye, atureba. Arabyaye iki? Atureba umwana ra. Ariko mama murasa ahubwo reka tuve kuzuba ariko mabe yatano n'ugakabi ubu mabe gasa ni hehe nakasa ni asa asa nasa barasa gusa babigibi reka nyanduka nzaba numva ibyanyu oya reka mugezeyo uturanye buragora reka tugeka mukure kuzuba mukure kuzuba eba Mujaya makoma ugatse tanze babwibye eh ndiye ni rire Ubuse uyu mwanya mvuya hangaha Bagiciye sera mwanya mvuya hangaha Ubwazi bwanje barabwibye nene barayibye Baba data we nica umuntu rwose Mana we nene yanjye barayibye we busigiye ko kandi nene navuze ko Iwe, jo nzayigurisha nkabona amafaranga kucupa ana we. Eva, nabona n'ibirenge byaciye anga. Siko bayibye koko. Ye kugurika ni mafata ndabakeba ntabwo bancika. Ye baba data we. Ari badu samabe mabe. Pakot kwigenje. Aya turayarya twaya ruhiye pe. Wakare mbabaze. Bravo. Oya rwose. Nimutubaze vuba vuba tujyanye umubyeyi rega kwa muganga wa muntu. Ese n'umudamu wawe se? Oya uyu ni umuturanyi witwa madamaze. Madamaze, ujyanye umwana. Ujyanye umwana nawe. Nagize ibyago nyine byo. Ariko se ujyanye umwana cyangwa? Wumva ariko wa munsi se nawe akabyumva. Nagize ibyago nyine byo kugiraga nyine nange nda. Yego ratagaki. Ceceka bebe. Niko. Ceceka bebe ako se umwana akiziriko kaveke izo ni sitire z'ababyeyi cyangwa cyangwa izo ni sitire z'ababyeyi nyamara ucyaba kwinyishira umwana di hatureba ako kagiye mukaraka basi reka murebe nyine uwo mwana wanyu ufite nibiziriko ha baba yusi mabega ha eh urana ako rero ndo ndebera mundebere namwe Reba mada. Reba rwose isi hene yanjye. Bivuga ariko. Isi hene yanjye ndabacyara paparo. Ndabacyara basho ntago muncisha. Ariko reka tukubwire. Dore ngaka kayuza. Reka tukubwire. Ako se reka tukubwire. Oh bivuga. Bite mpamagara abayo. Reka tukubwire. Ihene ya iri ahene ya warayikingije koko. Ni ukuvuga ngo twe twahuriye n'ihene mu gikorwa cy'urukundo. Sibyo mabe? Yigora ata kubiki. Ntubyumva? Igikurikiye. Ubwo njewe Ihene yanjye bangize umusazi ngo bagiye kuhingiriza. Aba baranyororera. Warakoze ukuntu yari imeze. Reka mama. Ukuntu yari imeze. Yahamagara. Yari yarembye no kuhingiriza. Webura nukabonye. Muce hano ntago mwancika ndabakeba. Gakire rero duhuye n'ihene yabishye. Rekomba tubonye inamiye. Turavuga ati ni urukingo rw'iseru sibyo mabe. Igora. Noneho mabega aravuga ati. Ayiheke. Nakubonye ko nta n'ikibazo cyayo. Ayiheke. Umva sha nundi muzi nuko tuziranye sha ariko nundi muzi tuzabonana oya nako bizoje umva sha nako bizoje niye nange ndayibonye sha mwari munyu uyu munyu to muzapfuko mwe wa mahena mwabareze ako mabigiye nawe nta nama zawe ako mabe tekinike wazanye uyu munsi nene nakubwiye kari ingoto ariko abuze ko yari neze neze yari barangije ariko ze kwegera umuko ati naho bundi ntago byaduterana reka tugende turebe ko batugura ako mwana ubutaha buriya Ni nkubwira kandi ujye ugakurikira. Aza kandi badufashe. Ni mabigibiki? Ni mabega. Ni mabigibiki? Ni mabega. Ni mabigibiki? Ni mabega. Ibitekerezo byo bituzuye. Tu. Mabigibiki.